Uwiteka ati si byiza ko umuntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiye, nicyo gituma azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata. Bambaye ibyera we bambaye ubutega, bambaye ibitare we baraje, baraje we, bambaye inkanda, bambaye impuzu we baraje, dore baraje, bambaye amasaro n'amasimbi we baraje, dore baraje, bambaye inkindi bateza amasunzu we baraje, dore baraje, tubanje kubaramutsa mwese bashyitsi bahire, muraho neza. Babyeyi b'indatwa baraje, mubaye impundu zikwiye ababyeyi. Abakobwa b'ingenzi baraje, mubaye impundu zikwiriye abari. ugurura amarembo, yewe tubahaye ikaze, Abasore b'intore baraje, nimwambare inkindi dukeshe igitaramo. bahire tubahaye ikaze, Abasaza b'imeno baraje, muzane uruhisho tubazimanire, maze dutarame dukeshe imihigo. abashyitsi bahire mwe, Umukunzi wanjye ni Nyamurangwa, Murangwa rwose. Nyamurangwa n'amaribori, Nyamurangwa n'imbavu ndende, Nyamurangwa n'imico myiza, imico myiza, Nyamwicara mu manama, amariza ataha musanga, Nyamutungwa n'akerera, yakabura kaburara, abyuka mu gitondo agakuka gakubura, akahirira inyana, akoza ibyasi n'inkongoro, amata ku ruhimbi akayatereka neza. Uwo mwari nakunze ari hewe, nkamurora, mwari mu ruhimbi ari hewe, nkamurora, ari kumwe n'ababyeyi, ari nkamurora, n'aba nyirasenge, nkamurora, n'aba nyina wabo, baramusiga muri sagehe, aracyasokoza, aracyanywa amata, aracyakenyera, ari kumwe n'urungano. Uwo nkunda ni Nyamuberwa, Nyamuberwa n'inkindi, icumu n'ingabo, intore zirusha intambwe, umushingwa Nyerero, arabaruta bose, ituza cy'umuneneko, umurashi w'umufozi, n'inkubito y'icyeza, Bwongereza b'ishyanga, ishyaka bamuririmbe, aberewe n'amasunzu, basaza banjye bunturure araje, babyeyi banjye ntansiga turajyana. Be mukamisha ko wamara amajesine n'abihogo zizakamishwa nande. nande se kumusi, Kukamisha sibye none uzagenda ujya bundi tuguherekeze. Oya mawe, kukamisha barakumera bakabava nande. Oya mawe nakunze araje nansiga turajyana. Aragiye nyiramukamishiye, aragiye amata ku ruhimbi,
aragiye azaterekwa nande, aragiye ubwatsi bw'inyanahiye, aragiye buzahira ndehiye, aragiye ibyasi n'inkongoro bizozwa nande, y'agashinge nyine aragiye kazahira ndehiye, aragiye uwakahiragahiye, aragiye ukamisha umuco watojwe, ukamisha uzawuhorane, aragiye nyiramukamishe, aragiye umugabo utahaze, ukamisha ntamenya guhaha, aragiye nyiramukamisha umugabo wawe, mukamisha n'umunyurarembo, mukamisha umugabo wanyu, mukamisha n'umunyuracyanzu, aragiye nyiramukamisha, mukamisha nyoko bukwe, mukamisha umwubahe nk'ababyeyi, mukamisha sobukwe nawe, umwubahe nk'abasaza. Si byiza ko umuntu aba wenyine, nicyo gituma usiza ababyeyi, uzabana n'umukunzi wawe akaramata, akaramata rwose. Nyiramukamisha ugenda amahoro meza. Ngwino mukunzi wanjye, ngwino Imana yampaye, ngwino rubavu rwanjye, ngwino mu mararungu, ngwino iwacu baragukunda. Ndabizi yuko usize urungano, ndabizi ko usize ababyeyi, ndabizi ko usize ziryamira imyugariro, ngwino iwacu nta rungu we, uzakamirwa imararungu. Inkingi z'inzu yacu n'imyerezi n'imiberoshi y'Ilebanoni, zigizwe na beto na betonaje, uburiri bwacu burasusurutse bushasha agasuna k'ubwatsi butoshye, bworoshweho ibidarafu, impumuro yabwo ni umubavu wishange, umukunzi wanjye tuzura tu